igihe nasengeye ngaho ku musozi ngaho mu gishanga ngaho mu butayu aho gusubiza intambara zikiyongera ubu se nakora iki ndarambiwe mana abo twasenganye barashubijwe imyaka mbega ikigeragezo kuki wemeye ko bimbaho mana nasengeye ngaho ku musozi ngaho mu gishanga ngaho mu butayu aho gusubiza intambara zikiyongera ubu se nakora iki ndarambiwe mana abo twasenganye barashubijwe imyaka myinshi irashize ndahangaha wambi ukansezeranya ariko reba igihe cyose kitangara n'waramutse mwaramutse mwese wamara iki ko namutumye kwitotoma igihe nahereye nicangaha mu gishanga amanywa nijoro ariko noneho ibigeragezo bikiyongera intambara zikaba nyinshi ndarambiwe ndarambiwe ariko mwana wanjye ubu aka kanya uhise urambirwa ubu ni iki kiguciye intege muri iyi minsi ko mu minsi iri imbere nabonaga umeze neza ubu ni iki kiguciye intege ibigeragezo n'intambara bibaye byinshi amasezerano imana yansezeranije ntabwo ari gusubizwa ntabwo ari gusubizwa nicyo kiciye ariko ubu yabeho ko ijambo ry'imana ritubwira kaho imbaraga z'umwana w'umuntu zirangiriye ariho iz'imana zitangiriye ubu aka kanya wibutse imisozi watereye ukamenya amasengesho wasenze ibibazo twari dufite imana ikabikemura ubu urabona aka kanya ari bwunamiye iki ni cyo gihe cyo kwitotomba imbaraga z'imana zikaba zigiye gutangira ubu zigiye gutangira humura kuko ntawe usenga kimwe kandi nta n'umuntu ukandagira usenga ngahonyore icyo ni cyo nakubwira ngo wicike intege intambara zari nyinshi zarahoshejwe kuri wowe uyu mwanya wicike intege rwose ishyiremo imbaraga ahubwo dukomeze dusenge reka dukomezanye umurimo w'imana reka dukomeze dusenge wanamugani ubundi se twayivaho tukajya he wajyahe se nyine n'ubundi ntaho kujya hahari reka dukomeze dusenge imana nubwo intambara ari nyinshi ariko reka dukomeze dusenge imana wenda hari zatwiye ntaho guhungira hahari y'isi n'iyi miruho n'iyi mibabara niyo mpamvu rero ugomba kwikomeza kuri iyi mana kuko nta handi guhungira yesu nashimwe tumeze neza amakuru y'iminsi ni meza buke buke muri kwiganyira mureke kwiganyira imana yacu ntabwo yasinziriye imana yacu iracyari maso ubwo yahoze kera n'uyu munsi ni ku kiva nimuhumure rwose yesu arahari ariko se ntimuzi ibitangaza imana ikora nimuzi imirimo n'ibitangaza imana ikora murega dufite ibihamya ntiwibuke cya gihe byari bikomeye imana se yagukuye muri bya bihe byari bikomeye ntiwibuke cya gihe wari urwaye imana se yo yagukijije imana ishoboye byose ntabwo igitererana nimuhumure rwose nimuhumure usomeye saa igice cya 48 ku murongo waho wa 11 haraguhumuriza haranditse ngo ku bwanjye nzabyikorera ntabwo nzemera izina ryanjye ritukwa kandi icyubahiro cyanjye ntabwo nzagihura imana yavuganye nawe nihumure rwose tujye gusenga unezerewe ko imana igiye kubikora umukozi w'imana nawe wacitse intege koko naricitse intege aho bigeze naricitse intege ariko n'ukuntu ari wowe ngiriye inama nanjye nkava mu byaha nkaza gukurikira uwiteka ukaba ureba ibyiza ari kudukorera shikamamo ugumemo isezerano riratinda ariko ntabwo rizaheza kandi ndabizi rwose usenge cyane imana iraza kuguhimbaza amina nshimwe reka dukomezanye uru rugendo nubwo rutoroshye ariko reka dukomeze turebe ku musaraba muri mana wabaye